Soma igitabo cya Esiteri, igice cya 4, umurongo wa 15. Esiteri, igice cya 4, umurongo wa 15, kugira ngo naje mbanguke kandi burakeye, muratwihanganira. Naje simbatindira, n'ubundi sinaje muri stage ngo murampa amanota, twaje kugira ngo tunezerwe. Esiteri n'urupapuro rwa 474, page 474. Aho niho usoma, niho Esiteri aherereye, kugira ngo dufatikanye gusoma Esiteri ibice 4. Kandi mutarahabona, reka nsome. Wahabonye? Soma, papa. Bice 4. Umurongo wa 15. Bibiliya iravuze ngo: "Nuko Esiteri Bibiliya iravuze ngo: "Nuko Esiteri atuma kuri Morodekayi, aramusubiza ati" Atuma kuri Moridekayi, kuko yari yamwandikiye, nawe amutumaho ngo aramusubiza ati: "Genda uteranye Abayuda bari i Shushani bose, Cyo nagusaba ni uguteranya abantu bari Shushani, mwiyirize ubusa, musabire, kandi nimumara guterana mwiyirize ubusa mwese, munsabire, mumare iminsi 3 ku manywa na nijoro, kandi mumare iminsi 3 ku manywa na nijoro, mutagira icyo murya cyangwa munywa, mutarya mutananywa. Nanjye n'abaja banjye tuzabigenza dutyo. Naje n'abaja banje tuzabigenza dutyo. Uko niko nzasanga umwami, Uko niko nzasanga umwami, nirengagije itegeko, nirengagije itegeko, kandi niba nzarimbuka, nzarimbuka." Kandi niba azarimbuka, azarimbuke." Sema amen. Kasome igitabo cy'Abami ba kabiri, igice cya 1, murongo wa 2. Abami ba mbere, Abami ba kabiri, sorry, igice cya 1, umurongo wa 2. Bibiliya iravuze ngo: "Icyo gihe Ahaziya yahanutse mu idirisha ryisobekeranyije ry'icyumba cye cyo hejuru i Samariya, aragwa, akurizaho kugwara. Bukeye atuma intumwa, arazibwira ati: 'Nimuje kundaguriza Beelzebubi, imana ya Ekuroni, ko zakira iyi ndwara.' 3. Ariko marayika w'Uwiteka abwira Eliya w'i Tishubi ati: 'Haguruka uje guhura n'intumwa z'umwami w'i Samariya, uzibwire uti: Mbese icyatumye muje kuraguza Beelzebubi, ikigomana cya Ekuroni, ni uko nta mana iri muri Isiraheli?'" Sema amen. Tuzinge Bibiliya. Sabune nako Frank natambuke. Abanyaburundi bari hano, anko naze dufatikanye. Ntungane yaje, nawe n'umuntu usohotse, ndamushimira, turakorana mu ikanisa, nawe ni umuvugabutumwa kandi umugabo w'Imana. Namwinginze nkiri Burundi, kuko iyo yaje mbere aza Kampala, ndamusaba ko dushobora kuzobana ino giterane cya Bosco, arambwira ngo tuzobana. Mureke tumukomere amashyi menshi cyane. Muntize amashyi, muzaba mukoze cyane. Ndagushimiye, Imana ugweze umugisha kuza gufatikanya natwe. None mutambuke, nawe uri noma igitangazo biragwira. Rero tambuka kugira ngo dufatikanye. Abanyaburundi bari hano nabonye muri benshi, kandi nta kibazo ngira ngo kirimo, nta kibazo kirimo. Abanyaburundi tugiye gufata transport, turangiza tubwirize iminota mike, tutarameho bukeye, twumva Imana. Turangiza. Ai, nitamenwa Iyo shemba mbwira nabonye igicaniro kimanitamenwa iyo iyo shemba bwira nabonye igicaniro kimanitamenwa iyo shemba bwira nabonye igicaniro kimanitamenwa iyo shemba bwira nabonye igicaniro. Igicaniro cy'Imana itamenwa. Iyo nje mbabwira, nabona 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 igicaniro cy'Imana itamenwa. Iyo nje mbabwira. Zamuka, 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 zamuka. Zamuka, zamuka, zamuka. Bwana asifiwe. Yamwe mwicare gato. Mwicare. Mwicare gato. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Atukuzwe. Bwana asifiwe. Atukuzwe. Mwicare, mwicare. Mwicare gato. Mwicare gato, mwicare twumve ijambo. Bicaze. Mwicaye nanone mbwiriza iminota mike. Turabakabira nyuma. Ndakurasa. Whoa, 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 whoa. Igitaramo kugira ngo batavuga ngo Williams abananiye, kamaze mbaganiza bukeya, siko bimeze. Tubara dutarama. Tungane ntiyanyuzwe. Zamura mikoro. Atukuzwe. Kubera yuko mfite amanje. Kwiyiriza mugasenga nk'uko mufata amasengesho y'iminsi 3 mugasenga. Hari habaye iki? Icyari cyakozwe, Hamani yari yaragambaniye ubwoko bw'Abayuda yenda kubwica. Mu gitondo kimwe ngo haza abantu ngo kuko Moridekayi ngo araba ku irembo, baramuga ngo nubwo uri hano mu minsi 5 iri imbere cyangwa ingahe mwese muzoshira. Kandi iyo nama buriya abazamu bazamenya ibintu byinshi. Sema amen. Atukuzwe. Abazamu bazamenya ibintu byinshi, abagenda joro bose abazamu barabazi, abantu bagira amafuti abasiti barabazi. Yo yonyine nibasha kutwumva, yo yakoze ibyo twayisabye byose, niyisigaye izabikora. Moridekayi bakimara kwakira amakuru, bakimara kubabwira n'ubwoko bwabo bugiye gushira, ngo afata umwanya yambara ibigunira, aravuga ngo niki cyodutabara muri kano kanya, ko ndi umuzamu ndi ku irembo, nta musirikare dufite, nta kintu na kimwe dufite, turagira gutema. Ngo yambara ibigunira. Ariko ngo hari ikintu Imana yarerutse gukora mu bwoko bwabo, ngo akana k'agakobwa ngo bari barazanye barahunganye, ngo rukundu kari kiyoberanyije kamenya indimi z'ikinyamahanga. Ngo umunsi Asuwerusi atumaho abantu bo kuza kugira ngo batore umugore, nako bagatoramo, ni nkaho kari kaba nko kuri lise hahantu bamuvuga ati arakana k'agakobwa k'abano keza, nako koja mu bandi. Mvukunda Imana izigiye, kunda Imana izigiye, we gusa apfa gusenga. Senga niba ushaka kugira amashimwe, niba ushaka kuzoguma mu mashimwe, ba mu buzima busenga. Nimba ushaka kuzora uvuga ngo Mana warakoze, Mana abandi basenga basenga ibirato, wowe ukaza uri usenga ukavuga ngo jewe Mana ndagushimiye, ba mu buzima busenga. Bantu ntibagikunda gusenga. Hari umuntu wazana ngo so gufunga ryari nibitangaza, ntaheruka pe. Murumva ngo estoma, ngo ibintu nta estoma. Hari amasengesho estoma ziyazihunga, hari amasengesho ingwara z'amakonyanga ziyazikira. Bantu ntibagisenga, bantu ntibagisenga, abantu bakeneye kubyina, abantu bakeneye kuririmba, abantu bakeneye gukorera Imana, ariko amasengesho ntayo. Nicyo gihe atari amasengesho azaba urugamba. Haki. Muri ibintu tuguje n'urugamba ni ukubera iki? Ni manque de prière. Excellent ngwaye kariho inshuti yanje muwanye ntituragabirana, ariko ni inshuti yadupangiye neza uyu mugabo. Mana uguhe umugisha, Mana ukugire uwo mugabo. Manque de prière izituma ugira amagambo menshi. Umunyamasengesho iyo wasenze ugira amagambo make, kuko ayo ufite yose uba yabwiye Imana. Mpamvu ugira amagambo menshi nuko dutera haleluya. Haleluya. Pima. Mpamvu ugira amagambo menshi nta masengesho ugira. Aho. Masengesho yarakamye. Abantu benshi baje kwisha mu gisirimba, murebe ku misozi nta bantu bahari. Nimuje mu byumba by'amasengesho hari urubobi. Uretse gusenganya. Senga. Nta muntu n'umwe ugufitiye imbabazi hano ku isi. Ikintu kimwe kigufitiye imbabazi ni aya mavi yawe, uyigishe gupfukama, kuko nta munsi n'umwe amavi azokuvaho ngo nuko utasenze, ngo nuko wapfukamishije, ntazokuvaho. Ndora inshuti yawe magara, ntabwo ari umugore, ntabwo ari umwana, ntabwo ari so. Inshuti yawe magara ni aya mavi. Nuyatoza gusenga, azokugeza kure. Padiri libre. Aya. Sobre de base. Aya muri mu kunegirisha, uri mu kwanga gupfukamisha, ngo urabona ngo donc je pense comme ça, ngo ukazana ibyongereza byinshi n'igifaransa n'ibintu by'iwanyu naho uvuka n'inka zimwe zanyazwe n'ibindi ukabizana ino. Bikuremo, shyiramo amasengesho gusa. Je nabonye Imana. Shyiramo gatoza, mwicare. Bicare. Mwicare, ngiye kurangiza. Padiri libre, je confession. Ayiwa mana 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 we. Zuko. Senga mwene data, uba mu buzima busenga. Mana nyir'ibihe. Niba ushaka kuba mu buzima bushima Imana, niba ushaka buri gitondo uzutse ukavuga ngo Mana narakubonye. Sabune wa Yesu. Jewe ntabwo nigeze mbona affection y'ababyeyi, ntabwo nigeze mbona affection y'umubyeyi ngo mama mbembereze, ngo papa mbembereze, ntabwo nigeze mbona na rimwe. Nakuze nsanga ndukuma mu nkambi. Sanibuka hari kuwa gatatu, twicaye mu rugo, hari mu gitondo ruguru, abantu bafunguraga kare mu gatondo. Mu gitondo twicaye, hari kuwa gatatu, numva umugabo umwe aradodoye. Hari ukuntu abana twakinaga barise batetse nk'imboga, twumva bavuga induru, ariko ukuntu nicaraga nko mu nzu, umugabo umwe araza aravuga ku muryango ngo nyoko yapfuye, mama yapfuye. Umukobwa kwa Kabunguru agiye gutya. Mama yarazi gushaka ifaranga gusumba abandi bantu ku isi. Mama yarazi kubungabunga urugo gusumba abandi bagore. Muzobaze abanyaminembwe, abanyagakenge. Ariko urupfu ntirugira imbabazi. Sema amen. Amen. Ibyo ni mu kugira imbabazi, ntibikugirira imbabazi. Womenye ubwenge wo kwiga gusenga. Mama arapfa kanya gato. None nabonye nibwo bwa mbere nabonye igipoyo cy'igiti kimwe bamutwikira ikirengeti cyabyuka twishime. Mbona bazanye umurambo giti kimwe baramuzana, yaraye mu nzu rimwe, bucyo baramuhamba kuwa kane. Ico gihe ibintu bizama biparangana. Ico gihe twaje tuzi Burundi zasa, asiga akana k'amezi 6, amezi 6. Jewe uyu namesha imirembe, inzi gukenyeza, inzi gutera amarangi. Bambwira ngo senga, niki cyo gukura muri ako kagurimo, niki cyo tuma uhorana amashimwe mu kanwa? Nta kindi muvange, iga gusenga. Aho mu buzima busenga, aho mu buzima busenga kabisa. Niki kiri mu kubabuza gusenga? Timona ko tumeze nabi. Umwana akarira, cogere cyo nzo mubwira ngo nicogere nabaye n'ikimeme. Sinuva umwana kaja ku ishuri, ngasigira umwana kaka nawe ejo bundi yarapfuye muri Amerika. Yaramaze imyaka 130 yarapfuye nyamuragirwa ukundi kukiri. Naje hano naje mukiri. Tuzi ko nyamuragirwa yapfuye. Yarapfuye ejo bundi. Kaka ubyara mama yaza kuja muri Amerika kera, ava ku kiwazi Burundi ngo aje kurera abana. Yari umukecuru w'ubukoti w'imyaka 90. None Imana yarayimutwaye. Turi abagabo. Kamusigira umwana bukeya ngaja ku ishuri. Abandi kwa kundi bazaja kuri recreation, bakirwa ngaja kureba umwana kawo nabyaye. Kirwa ngaja mu rugo, je kureba umwana ko bamuhaye igikoma nta mataka. Igikoma kiri mwiki, kirimo joriji. Senga, prier sans cesse. Ibyo urimo kurakina, ibintu muri mu gukinisha abandi bizabagirira akamaro, ibintu muri gukinisha abandi bizabagirije kure, ibintu mwamukiniramo hari igihe uzoba uzifuza ukabibura. Amahirwe nayo natinze. Oya. Niho Natinze. gutangira. Mana, Mana, senga, ba mu buzima busenga, nibwo uzahorana amashimwe mu kanwa kawe. Masengesho aza tugezaho abantu batotugeza. Masengesho aza twambika umwambaro abantu batotwambika. Masengesho aza atunga umuryango. Masengesho aza arera abana neza. Igihe abana bafite imiliyaridi, abana bakamera neza, udafite n'igiceri, abana bakagira imico myiza. Umugabo ufite amamodokari n'ibindi, abana bakamunanira, ni manque y'iki? Ni manque de prière. Iyi Kenya uzoyibamwo gute? Kurabyara bamwe ko ejo bundi ukavuga kurasenga ngo Imana iguhe umugabo ushaka, abandi nabo kurasenga ngo Imana iguhe umugore. Uwo mugore uzomutungira Nairobi udasenga azobaho gute? Abana bazovukira muri no Nairobi udasenga uzobashobora kwega? Iyo si umusaraba urimo kwikoreza, icyo gihe muri mukamara mugakora amanyanga. Si ibi byatumaze, si ibi kubera amaka y'amasengesho makeya abantu batakivuga ukuri, bakagenda biyakirizwa ku bantu ngo simvuga ukuri ngo naje batamvuga, simvuga ukuri ngo kugira ngo batamvuga nkaze ngende nyakirizwa kuri runaka. Nta kindi yahunga, nta masengesho. Umugabo ufite amasengesho ntabwo icyo azatinya, kuko amasengesho ni urukuta abadayimoni batazabarenga. Senga, haguruka usenge, senga, va muri ibi urimo. Umugabo akabatinya kuvuga kubera yaranebwe, yaraguye, asigaye yishe mu bantu gusa kubera intege nke yiyiziho. Umunsi yovuga ikintu bamuta hanze, ariko umugabo utiziho ikintu wize amasengesho ntazatinya kuvuga. Niba bamuvuza bazabura icyo bavuga, bazagenda batoragura utuntu tudafasha. Mpamvu ugira ubwoba ni uko wize intege nke. Yaba uri umugabo wahagurutse ukavugira Imana mu kuri no mu mwuka. Mana wadutabananga mu minsi ya kera, nanone uzaturengere tugaze ku ngufa we, nanone uzaturengere tugaze ku ngufa we. Kera bakwiringiraga we bari mu mahoro. Mana we, Rugagaza we, Kamburishi we, ngwino urebe, nimuze murebe wa Kristo mwasize. Rugagaza yoza agasanga icyumba cy'amasengesho cyaratonze urubobi, yovuga gute? Bakamburisha boza Imana ikaba nyuma y'uko kuvuga nimuze murebe, bovuga gute? Bagihamire bataramye. Dusigaranye gusa utuntu two kuvuga gusa ubusa busa. Hari ibibazo zidafite iyo zazija. Hari iyo umuntu uvuye mu mahombi itandukanye na haleluya y'umuntu uvuye gupagasi, uvuye ukamuza gusa ugatuti n'umuruho ukamutera haleluya. Mbere yo uvuye ku kazi uzuba ku mahombi banza usenge kugira ngo ubone gutera haleluya. Ntiyazabanza haleluya, hazabanza amasengesho. Haleluya! Kwira kubanza amasengesho. Sing. Muve muri blague, muve muri joke. Cyo gituma itorero ryadushiranye. Ryashize imbaraga, ryarashize. Ryubakiye ku miryango. Itorero ry'abanyamugani rimeze gute? Sema amen. Amen. Nta rukundo rujya bavuze. Ikintu kiranga itorero ry'umwuka se rigira urukundo. Baza basangira byose. Nta muntu ukunda uwundi wogamba uwundi. Twaba turi mu gucuruza natwe twenyine. Runaka yavuga nawe ukamwira ngo nguze amakuru ya runaka ngo byagenze uku nuku nuku. None wowe umuvuze, ese ejo wowe nibikubaho bazokuvuga double. Vuga abandi neza, kuko nawe utari tuzokuvuga neza. Mwambaro mwiza si uwambaye, mwambaro mwiza ni uwambitse abandi. Ibyo kurya byiza si ibyo wariye, ibyo kurya byiza ni ibyo wagaburiye abandi. Tera haleluya. Kabisa. Turakwakira. Nimusenge. Nimusenge. Tubona kubona ko twazanye politiki hano mu ikanisa. N'igihe hari politiki yaje mu ikanisa. Kubera intege nke gusa. Intege nke. Rugagaza wazanye politiki mu ikanisa, ntimwibuka ko baje kumusengera igihe kimwe ngo bene baravuga ngo twabo rest. Ngo be pastor. Aranga ngo nimba ari umuryango wavuze. Oya, ayo makuru ntimuyazi. Turayazi. Ntimuyazi mwe Kenya, twaje kubahonya. Nimusenge, nimusenge. Wa mukobwa we senga, wa muntu we senga, wa mupapa we senga. Isahu yaija kiraja kumarembera, igeze kumuhera umugani w'Abarundi. Senga uwo wishingikirije ejo yogenda nawe mu buzima. Iyo uri mu buzima bubi, iyo utuze na telefone, nta bantu baza bakwandikira, ugira message nke, utunga za stati gusa nizo uzuhoraho kubera ubuzima urimo. Ariko amasengesho azahindura ibihe. Kabisa. Sema haleluya. Haleluya. Amasengesho azahindura ibihe. Cyane. Icyo gihe mbabwiye byari bikomeye, byari bikomeye. Uzi kurara n'abana. Icyo gihe twararaga mu nzu turi abana bane, nije wari mukuru, nari mfite nk'imyaka 13. Hama nk'akantu nijoro wumva nk'inyabo iratambutse cyangwa imbwa, mwese mukihindira kuja hagati. None aje mukuru, umwana avuga ngo araja nko hanze, ndamutwara gute? Naje ubwanje sinshoboye kujana hanze, ndagira gute Imana yaje? Ariko ico gihe nta kindi cyabinkuyemo, ntabwo ari ba data wacu, ntabwo ari abahinda, ntabwo ari abadinzi ba muyomba, ntabwo ari ba runaka, usibye Imana izihindura amateka yonyine. Senga. Urashaka guhindurirwa amateka? Senga. Umuntu atagufasha ukwezi kumwe, amezi 2, kwa 3 akagusezerera, yogufasha imyaka 5, wa 6 akakubwira ngo kase turase move. Ndarusha. Ndarusha. Cyane. Ibintu uzarengereye. Reba nawe ukuntu wokora nk'abandi, ucange muri Kenya. Reba ukuntu nawe uzoja mu cyaro, reba ukuntu nawe uzoza ucuruza twa kundi, kubera ikibazo wama wicara gusa ukarya ukaryama. Worebye kuriya ntubwira ngo ni ikindi, yarusha. Niko abantu bateye, ariko Imana yacu ntiziruha. Sema haleluya. Haleluya. Amasengesho kizira dushitsa mashi Ibisubizo. mu bisubizo byawe. Niba ushaka gusubizwa ico kibazo ufite, igagusenga. Niba ushaka gushima Imana ejo hazoza, ejo dutegereje, igagusenga. Senga kugira ngo ugere hariya. Amasengesho ni umutaka tuba twitwikira mu gihe imvura yaguye ntitunyagirwe, mu gihe abandi baba banyagirwa. Amasengesho, sema haleluya, ni umwambaro tuba twambara tukabebwa mu gihe abandi bambaye ubusa. Iyo umuntu afite amasengesho azagira imitekerereze misha, hari ibintu bimwe atazatekerezaho, hari n'ibintu bimwe atazavuga, kuko uwo mwanya ntawe agira, afite umwanya gusa wo gutarama. Esiteri barasenga ngo yirengagize itegeko, aravuga ngo Moridekayi nta kindi nukora usibye gusa ko mwonsengera, kuko icyo gihe ngo ntakuje imbere y'umwami ngo umutunguke imbere utabanje kwaka uruhusa wandike umwami avuga gutumize. Aramubwira ati naje ubwaje n'abaja baje tuziyiriza, nindangiza zoje imbere y'umwami, ikizoba kizoba, nimba ari ukunyica zonyice, ariko nzogenda nishikije amasengesho. Niba ushaka icyo kigaragaza ufite cyakuguhe kizokemuka, niba ushaka kuzoba Nairobi neza ukayituramo imyaka ushaka, niba ushaka kuzova muri Nairobi amahoro ntugasiga agahanga hano, niba ushaka kuzokura abana bawe hano, niba ushaka kuzokura umugore mwiza hano Nairobi, ugagusenga. Senga, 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 priye, senga, ibyo urimo bivemo. Fata umwanya wo gusenga. Amasengesho yaradukujije turi abana i Burundi, nta papa nta mama ntake. None ubu ndi umugabo, nambaye costume yaje ntatiriye, naje nambaye ikote. Umunsi ije gushaka nisoga sinari nazitiriye. Ariko amasengesho yanguriye isogesi, amasengesho yanguriye ikirato, amasengesho yanguriye ipantaro, amasengesho yambaye ikote, amasengesho yambaye agasura. Senga, pray. Ko turimo kwituma kuja gupagasa bigakunda, kubera ko tutokwituma amasengesho. Ngo Ahaziya ngo yigira inama mbi umutima nihuse, ngiye kurangiza. Ngo yigira inama mbi umutima, ngo amaze guhanuka mu idirisha ryo hejuru, ngo akomerezaho kugwara, Ngo umutima wiwe uramubwira ngo ja kuraguza ku kigomana cya Ekuroni kikubwira amakuru. Ngo akivuga iryo jambo, ngo hamagara abagaragu biwe, aravuga ngo mugende muje kundaguriza. Ngo bagihaguruka, ngo umwuka w'Uwiteka asanga we Eliya yari aryamye ari mu butayu ataramye. Umwuka uramubwira ngo: "Eliya we, genda uje guhura n'intumwa za Haziya, umubwire ngo ese muri kino gihugu nta mana ikibaho, nta mana ikivuga?" Munyakire nimwe, ngiye kurangiza. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nta mana ikibaho, nta mana ikibaho, nta mana ikibaho. Imana irahari bavandi. Rimwe na rimwe isa nkaho yaduteye umugongo, ariko nta na rimwe iradutera umugongo. Ntawasenze ngo amaramare, ntawasenze ngo akogwe n'isoni, ntawataramiye Imana ngo agende yikoreye amaboko, ntawataramiye Imana ngo agende yangazwa, ntawataramiye Imana uza wambara ubusa, ntawataramiye. Abagabo bose bataramiye Imana, Imana yagiye ibubahisha. Nawe itabahaye bamwe n'ubutunzi, hari abo yahaye amazina. Sema haleluya. Haleluya. Gituma 12 zose iyi Bibiliya igizwe n'abagabo bizeye Imana, bakoze ibintu byiza, ntibazigera bibagirana. Nawe niba ushaka kuzoba iteka ryose, iba mu buzima busenga. Niba ushaka guhora ushima Imana buri munsi, iga kuba mu buzima busenga. Ana nta kindi cyamutabaye cyamushikije mu gisubizo abona Samweli, ni amasengesho yasenze. Amasengesho aramufata, aramujana, aramujana, aramubwira ngo muri kino cyumba niho haba abana. Yama amujana, aramujana, aramujana, amara amusingiza umwana Samweli, aramuzana imbere ya Penina. Penina araceceka. Nimba ushaka gucecekesha ba Penina, iga gusenga. Amasengesho azokuyobora akujana ahandi byananiranye. Ba bandi bavuze ko bitazokunda, amasengesho ashika babwira ngo dore kwa wundi mwavugaga, ndore uno munsi bizakunze. Nta kindi kiza gidufata ukuboko, ni amasengesho. Senga, senga. Nta kindi cyashoboje Bosco kuba uno munsi yaduteranyije ngo garukana amashimwe, yarasenze Imana imweza umugore mwiza kiyo. Nta kindi cyafashije Revera bivuze hano kumpa umugore. Nzomabwira, nzobabwira amakuru menshi. Ba mu buzima busenga. Umugore namusengeye amezi 6, Imana iramumpa. Uku ndi hano nawe afite irindi vugabutumwa, kandi niyo agiye ntaryo mfite, nzamubwira ngo genda, nje ndasigara n'abantu, kandi ngasigara mbitaho neza, akagenda gukorera Imana. Kugira umugore usohoka n'umugore uje mu ivugabutumwa barahuye. Oya. Senga, senga, kubera ko ushaka kuba ubuzima bwiza udahinga, kubera ko ushaka kuba ubuzima bwiza udakora, iga gukora. Muri buno buzima bw'umwuka kugira ngo tubeho neza, nuko twiga gupfukama tugasenga. Bwana asifiwe. Amen. Dusenge abajene, dusenge abapapa, dusenge abantu bato, mwige gusenga, nibwo tuzagira mu mashimwe. Nubwo bitangira bigoye, bizabije kurangira biryoshe. Nubwo bitangira birura, nubwo bitangira rimwe na rimwe bibabaza, nubwo bitangira amafungo atubabaza, ariko kandi iyo bigiye gusohoza, iyo bigiye kugira, iyo tugeze mu bisubizo biza biryoha, ugushikana ukavuga ngo wa dore bya bindi nasengeye Imana irasubije, ugashima Imana ufite umutima umeze neza, kandi ugarura amashimwe, uhora uvuga ngo Mana warakoze, ndagushimiye. Ubu nyine ntacyo noshinja Imana, Imana yarakoze kuzogeza iteka ryose. Niyo ngiye gusenga zamanze nkavuga ngo Mana, ibyo wakoze nibyo byari bikomeye, ibisibizo bikomeye. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Ndangije mbabwira ngo mu ijuru hari Imana itabara abayo, ikagusenga masengesho kubera inzira igushitsa mu bisubizo byawe, kugira ngo uzozane ugarukane amashimwe. Ijambo ry'Imana rituganze. Amen. Amen.